Oh,
ibiganza ku barwayi bakire. Iyo ni ivanjiri ntagahatifu. Kugeza igihe
abatijwe akakira na Roho Mutagatifu gutyo abona ko abo yagira ngo ni abanzi n'abavandimwe abo yagira ngo barayobye nibo bazi inzira nawe ndetse arayikurikira anahagurukira kuyigisha anamurikiwe na Roho Mutagatifu yari amaze guhabwa muri batisimu. Bavandimwe rero, urumuri rutuma tubona ubuvandimwe bwacu. Uwo wikangaga ko ari ashobora kuba ari umujura kuri hafi y'abantu bari mu mwijima, uwo ari we wese uramwikanga. Niyo wahura n'umuvandimwe wawe uravuga uti uriya muntu agomba kuba ari umwicanyi, ni umujura. Uriya muntu nguwo rero umwijima watumaga na Pawulo Mutagatifu agenda afungisha abakristu, agenda yicisha abandi, abatoteza, ndetse igihe Ananiya bamubwiye bati manuka ugende wakire Pawulo ndetse Sawulo ndetse ubatize, aravuga ati se nyagasani uriya muntu wazanywe no kudufata no kudufungisha no kutwicisha ntabwo indoshye, arangirira nabi ati ntabwo akiri wa wundi namuhuye. Ni ko kumanuka rero amuha batisimu yinjizwa mu mubiri wa Kristo mu muryango w'abemeye. Aza kugaragaza ko adupanga kandi yari agiye kubirenganiramo bitewe n'uko umwarimu yafashe igihe akamutega amatwi. Barimu rero batezi babyeyi basaserdoti dutega amatwi abo twigisha kugira ngo dushobore kujyana nabo. Natwe rero muri urugendo rwa sinode n'ibyo turimo ni ukugira ngo dutege amatwi y'abandi twigishije bakristu muyibonamo, biyeguriye Imana muyibonamo. Bana mwebwe mubona habuze iki kuko abantu batemera ngo bahabwe amasakaramentu uko bikwiye, kuko abantu bacu bava muri kiliziya bakajya mu madini baba babuze iki? Ese ni uko tuba tutabumvise? Ni igihe rero cyo gutega amatwi. Namwe sinode bana hamwe n'abarezi bagereho, babyeyi namwe mungo bagereho mu miryango remezo, muri paruwase, mu miryango ya Action Gatolika, mutege amatwi kugira ngo dushobore kugendera hamwe. Mu iki cyumweru cyo gusaba ubumwe bw'abakristu cyatangiye bitewe n'uko igihe abakristu abogezabutumwa ba mbere nyuma yo gucika mu bice mu Burayi basohotse baje kwigisha ivanjiri mu bihugu binyuranye, baraje umuprotestani akanyurana akigisha Yesu, umugatulika nawe akaza akigisha Yesu, abantu bikabatera urujijo bakavuga batariko se Yesu mvuga sura ko numva uwo muvuga ari umwe, ko numva Bibiliya musoma ari mutandukaniye he? Turafata iki tureke iki? Bumva bari mu gutera urujijo abantu, bumva urukundo bigisha barimo barabisenya kubera amacakubiri. Niko kuvuga bati reka twisubireho. Ni muri urwo rwego rero muri iki cyumweru cyo gusaba ubumwe bw'abakristu dusaba kugira ngo Kristo atumurikire kandi adufashe tubone ko turi abavandimwe. Abavandimwe nshobora kuba ari mushiki wawe cyangwa musaza wawe, muratandukana ntabwo umukobwa n'umuhungu
ariko ni mushiki wawe ni musaza wawe ahubwo muruzuzanye nicyo rero bivuga ubudasa ntabwo bivuga amacakubiri n'amakimbirane Pawulo mutagatifu akaduha mu rugero rw'umubiri ingingo z'umubiri ziranyuranye ariko ziruzuzanye ntabwo ubudasa bw'ingingo z'umubiri butuma zigirana amakimbirane ahubwo ziruzuzanya kuko amaboko akeneye amaguru yo kugenda amaguru akeneye amaboko yo gukora amaboko akeneye amaso atuma amaboko ashobora gukora natwe rero uko tumeze muri guharanira ubumwe bw'abakristo rero mu mashuri yacu bana mwigana na muri mu mashuri muri kumwe n'abana n'abarezi ari mu madini n'amatorero anyuranye mwigana mukorana icyo mu bumwe budusaba ni ukugira ngo ibyo duhuje dufatanye ibyo duhuje dufatanye isengesho turarihuje niyo mpamvu dushobora gusengera hamwe n'iki cyumweru twagiye tugira amasengesho duhuriraho dusoma ijambo ry'imana ritatumaje ibyo tudahuje tukubahana ibyo tudahuje tukubahana ugatega amatwi ukavuga uti ntabwo ukaristiya abaprotestanti bayizi ntabwo bayemera bayumva uko tuyumva ariko abaprotestanti mutwubahe kandi mwubahe sakaramentu y'ukaristiya ntabwo tuzi Bikira Mariya ntabwo bazi Bikira Mariya ariko ni umubyeyi twubaha abaprotestanti mumwubahe ariko muri ibyo byose urukundo rukakoreshwa muri byose ubufatanye mu rukundo no kubahana mu rukundo iyo ukunda umuntu wubaha ibye iyo ukunda umuntu wubaha ibye hari itorero rya protestanti nigeze gusura nsanga bafite tabernakulo noneho ndababaza mbese muri tabernakulo mushyiramo iki bati dushyiramo bibiliya ukabona ko bibiliya ikomeye cyane kuri bo kandi natwe yakomeye icyo gihe rero nanjye ya tabernakulo ndayubaha cyane cyane ko nari maze gufungura ibisobanuro w'ijambo ry'imana hari ikintu twubaha cyane ko gutega amatwi rero no kumenyana tukubahana ariko muri byose urukundo nicyo dusaba nyagasani kugira ngo akomeze kutumurikira nyagasani yezu nabana n'imigenzerezi itunga
Thank you.
Nyagasa Yesu Kristo wabwiye ubushake bwawe iha amahoro kandi ibumbire mu bumwe ubaho ugategeka iteka byose nimugire iteka amahoro ya Nyagasani urukundo rwa Kristo nifurizanye amahoro Thank you.
namaste.